Twahuriye hano ku gikorwa cyiza cyane kuri initiative y'igihe twatumiwe na Aimable Karirima uhagarariye igihe hano mu Bubiligi. Initiative nziza cyane, icya mbere yo guhuza abantu, icya kabiri yo kubahuriza ku gikorwa cyiza cyo gukora siporo. Twabashije gukora urugendo rwiza, abantu bagiye baganira, twabashije kubona ahantu hanze hasa neza, twongera guhumeka umwuka mwiza. Navuga ngo ni igikorwa cyiza gihuza gukora siporo no guhuza abantu bwabo ku giti cyabo. Nitwa Jean Paul Mugaga mba mu Bubiligi. Mbere na mbere ndagira ngo nshimire igihe na Aimable Karirima ugihagarariye watekereje gutegura kano ga siporo runo rugendo. Ni igikorwa cyiza cyahuje abantu kandi gifite n'akamaro nyine nk'uko docteur n'abandi bambanjije babibabwiye. Ni siporo yoroheje ishobora gukorwa n'umwana uzi kugenda kugeza ku musaza nanone ukibasha kugenda, ishobora gukorwa n'ikimuga n'umuntu ukiri muzima, kandi ni na balade nkingi do sante. Ni siporo ikorwa en groupe, abantu bari hamwe bigatuma umuntu ahindura akabonana n'abantu agahumeka umwuka mwiza mu ishyamba. Ni byiza ku mubiri, ni byiza socialement, ni byiza kwa abantu. Akenshi barasohoka bagahurira mu makafe, bagahurira mu bindi bikorwa, ariko igikorwa cyo gushaka guhura n'abantu muri siporo ntabwo ari igikorwa gisanzwe, ntabwo twari tubimenyereye. Ni igikorwa cyiza twashimye. Nifuzaga ko iki gikorwa cyajya kiba rimwe nibura mu gihembwe nko mu mezi atatu. Bikangurira abantu ku buryo nubishatse noneho kubikora ku giti cye en famille cyangwa hagati y'inshuti ze. Nk'ubu ngubu ni igitekerezo nagize maze gukora runo rugendo ko nanjye nzajya mbikora na famille n'abantu b'inshuti. Nitwa Marie Teresa Muvunyi. Nishimiye kuba naje hano kubw'ubutumire bw'igihe byamfashije ko byatumye duhura n'abantu tutajyaga tubonana buri gihe. Byatumye usi dukora tunagenda siporo nk'uko babidusobanurire docteur ni ngombwa mu buzima.